inama y'umunsi. Uko tugwa niko dukura, ariko kandi uko tuguma hasi ni nako dupfa. Buriya niba utabasha kubisobanura mu magambo make, nuko nawe utabyumva neza. Ngayo amagambo akomeye kuvuga muri ubu buzima, ijambo hello for the first time and goodbye for the last time. Gutinyuka kuvugisha umuntu bwa mbere, iriya hello umwandikira iravuna mw'abantu mwe. Ariko nanone goodbye, kumusezeraho uzi neza ko ari bwo bwa nyuma, byo bikarushaho. Ujye wizera ibyiza mu buzima, ariko uhora uri tayari nk'uwiteguye intambara. Dukurikira ibiganiro mbwirwaruhame, dusoma ibitabo, dukora ubushakashatsi, twese tuvunwa no kumenya uburyo twahindura ubuzima, ariko nyamara ntitukamenye ko duhinduye imyitwarire gusa n'ubuzima bwahinduka. Agahe gato k'ubuzima kangana nka zahabu, ariko iyo ugatakaje ntiwabasha kukagaruza ya zahabu. Yo pain, agahinda, umubabaro wawe ushobora kuba impamvu y'inseko y'umuntu umwe hanze ahangaha, ariko inseko yawe iyo ntishobora kuba impamvu y'agahinda kundi. Nubona ayo mahirwe ujye wisekera, kuko ntawe bitera agahinda. Igiceri kirasakuza ariko inote ntivuga. Ukurushaho gutera imbere, aba ari nako urushaho gucisha make no kwicisha bugufi. Don't watch the clock baby, do what it does. Keep going. Ntukitegereze isaha gusa, ahubwo ujye ukora icyo nayo ikora. Keep going. Wihagarara, komeza ugende. Wari uzi ko buriya abafite iterambere ari abarara bicaye, naho abatarifite ari abarirota basinziriye? Hari ikintu bita moment, just a moment. Kagahe gatumarana n'inshuti musangira, museka, kagahe umarana n'umuryango, n'ababyeyi, n'abana bawe. You will never know the value of that moment until it becomes a memory. Umenya agaciro kako gahe iyo gahindutse urwibutso. Buriya impamvu ubasha kwicara muri icyo gicucu, nuko hari uwateye icyo giti mu myaka myinshi ishize. Byibuze nutabasha kwandika ikintu gikwiriye gusomwa, uzakora igikwiriye kwandikwa. Uzagira amahirwe yo guhura nawe muri ubu buzima. Burya hari ikintu abazi wowe utazi, ntimugatandukane utamukuyeho ubwo bumenyi. Stay close to anything that makes you glad you are alive. Iteka ryose uzagume hafi y'ikintu gituma wishimira impamvu uriho. Buriya kuba mwiza no kwitwararika ku muntu wumva wagakubisa urushyi babyita gukura. Someday you will see that it wasn't falling apart at all, but actually it was falling into place. Hari umunsi uzabona ko burya bya bintu bitarimo bitandukana, bishwanyuka, birangira, ahubwo byarimo bijya mu buryo. Mpa agaciro cyane ya nshuti ireba kuri kalendari yayo ikanshakira umwanya, ariko ngakuba kabiri kuri ya yindi itirirwa ibanza kurebaho na gato. Ese wari uzi impamvu ibyago, ingorane, amakuba n'ibibazo biri mu byangombwa, biri mu mabwiriza asabwa n'ubuzima? Nuko kugira ngo ubashe guhagarara, ugomba kuba uzi icyo kugwa ari cyo. Ba wa mukobwa, aba ex-be cyangwa se abandi bakobwa bahoze bakundana mbere yawe bazanga, ariko mama wazakunda. Nkubwize ukuri, nta kintu uzakunda kumva nka rya jwi ry'intambwe z'ibirenge byawe igihe uzaba urimo ugenda witarura ibiguca intege. Iyo bavuze gentleman, umugabo nyamugabo, aha buri wese yabivuga uko abyumva, ariko nanjye reka mbivuge uko nabibonye. Umugabo nyamugabo ni umunyakuri, honest man, ni umunyakuri. He takes care of his kids, yita ku bana be, yahagarara ariko umugore akicara, avuga ukuri kuryanaho gukizwa n'ikinyoma kiryoshye, arumva, atega amatwi. Really man is well groomed. Umugabo yambara neza, avuga ashize amanga, araseka, ari romantic, areba ibimureba. He holds doors open for others. Afatira urugi abandi ngo binjire, batambuke. Umugabo nyamugabo arizerwa, ntakererwa. Yubaha abasumbye icyubahiro nk'abashefu be, yubaha ababyeyi be. Umugabo nyamugabo akora amakosa, ntabika inzika, yemera ko atazi byose kandi agakunda kwiga. Ikindi kandi avuga uko yiyumva. Have changed? No, I just grew up. Sinahindutse my dear.
ahubwo narakuze namenye ko ingano y'urukundo utanga atari yo wowe wakira nize kwemera uko kuri uzamenya kuri gutera imbere nutangira kubakisha fondasi y'amabuye abandi bagutera erega amahitamo nayawe ushobora guhitamo kumara iminota amasaha iminsi amezi imyaka wanariza situation uterateranya uduce ugerageza kumva ibyabaye uko byakabaye byaragenze cyangwa se ugahitamo gusiga uwo mwanda ku isi mukikomereza rimwe na rimwe icyo twiga n'icyo duhinduka cyo cyagihe dutegereje hari ugusanga ari cyo gifite agaciro cyane kuruta icyo dutegereje Ese wabonye ko iyo utangiye gufata abantu nk'uko nabo bagufata bibarakaza agahinda abahanga bakagereranya nk'inyanja turohamamo nyamara hari iminsi twahatirizwaga no koga gusa buriya nta gikorwa cy'indashyikirwa nabonye nko kubasha gusetsa umuntu maze kurira na ya majoro yose gukomeza kumutekerezaho byakubuzaga gusinzira kumurota bikakubuza gukanguka mwarangiza mugatandukana mutukanye relationship urukundo barugereranya nk'ikirahure kimenetse rimwe na rimwe biba byiza kukirekera uko kiri aho kwikomeretsa ugerageza kugiteranya nanone parti cyangwa se igice kibabaza ni cyagihe uburimo gutandukana n'uwo mwakundanaga ni hahandi ugera ugenda gahoro gashoboka ariko wahindukira ukabona nta gahunda afite yo kukwirukaho ntateganya kugukurikira ariko humura hari umuntu muzahura ntazagukunda by'ukuri gusa ahubwo azatuma unasobanukirwa impamvu za nkundo za mbere wagerageje zitashobotse Niburi mushyashya hano nguhaye ikaze kuri YouTube channel yanjye nge nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwebwe mwese mukurikira ibiganiro byanjye buri munsi abari mu Rwanda abari hanze yarwo mu bihugu bitandukanye Imana igiba umugisha mwebwe mudahwema kuza kunshyigikira buri munsi buri yukurebye ikiganiro cyanjye kikarangira ubunteje imbere mu buryo bukomeye cyane nabasha kugusobanurira yaba mwebwe mu bisangiza abagenzi banyu mwebwe mugenda mumenyekanisha inama y'umunsi kuba yafashije kugira ngo nabatarayimenya nabibagirire umumaro Imana igiko meza kubaho umugisha kandi umugisha munsabira nanjye niko nkubasabira mba mbifuriza gukomeza gutera imbere mu bikorwa byanyu bitandukanye mugenda mukora ndagira ngo nkubwire rero niba nawe ukundi inama y'umunsi ariko ukabutarakora subscribe nagira ngo uyikore ukande kura ku kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa hanyuma ujye ubasha gukurikira ibiganiro byanjye buri munsi ujye ubasha kubona notification muri telefone yawe igihe icyo ari cyo cyose na uploadinze video nshyashya ujye ubasha kuyibona uri mu bambere ushobora no kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye izuri kubona kuri screen yawe kuri Instagram niho ufite amatsiko yo kumenya yo kundeba ushobora kunkurikira kuri Instagram nitwa Claudette Nsengimana nkuko ubibona hanyuma kagenda ubona amafoto yanjye agiye atandukanye cyangwa se ukaba wanandikira kuri email uramutse ushaka mu buryo bwihariye hanyuma mukomeze musharinge link z'ibiganiro byanjye niba wumvise inama y'umunsi ukumvira gufashije byaba byiza unayisangije mugenzi wawe kubera ko you never know hari giye yakugiriraho umugisha kadukomeze gufatanya rero muri uyu mwaka w'2021 kandi twizera ko byanze bikunze hari icyo uzasiguhindura kubuzima bwacu Imana ikomeze ibahe umugisha